Ese ko wagenda ganeza nonuka utakibikora nuko ko chwa kwavuye kuri nde ikwagutesheje inzira nziza waharaniraga kuba na makemwa ukagendera mu ngeso nziza none uyu munsi urahinduka ejo nabwo ugahinduka uyu munsi ukabinyangamugayo ejo nabwo ukabinyanga guhanwa Uguti sinigeze ngambirira kubabaza umuremyi wanjye ukanyu kongera ugahinduka uti nawe ra mu bantu kuko no mu bamarayika ibonamo abanyabyaha Eliya yari umuntu natwe Noche mana yara mimuye na Yesu yabaye mwisi ariko ntigeza koricha ariko none uyu munsi urahinduka ejo nabwo ugahinduka uyu munsi ukabinyanga mugayo Ejo nabwo ukabinyanga guhanwa none uyu munsi urahinduka Ejo nabwo ugahinduka uyu munsi ukabinyanga mugayo Ejo nabwo ukabinyanga guhanwa Teguye kukubabarira Uti mwami ndapfukamye Kandi sabye imbabazi Nukuri yiteguye kukubabarira Haracyari ibyiringiro Haracyari imbabazi Ngwino Kristo yiteguye kukubabarira
ariko ariko imitima y'abantu bawe isuzwe inyuma n'urugamba bahora barwana na Satani utigerageza kurwane na bayo ariko tuzi neza yuko watubeshyereje ku misango ya Yesu Kristo ariko reka dusenge tugusaba kugira ngo tubabarire